Hano mu Burayi abanyarwanda bakomeje kwizihiza umuganura. Hatahiwe rero igihugu cya Polonye, aho ambasade y'u Rwanda ifatanyije n'abanyarwanda batuye muri icyo gihugu bazahurira mu murwa mukuru wa Polonye Varsovie bakaganura. Ni igikorwa giteganyijwe tariki 16 ejo ku wa gatandatu muri uyu mwaka 2022 kizabera nyine aho ngaho Varsovie. Ambasade n'abo banyarwanda barifuza ko mwazahura muri benshi mukaganura hamwe. Polonye ni igihugu kirimo abanyeshuri benshi, kwiga nabyo iyo umuntu yize neza yishimira umusaruro akaganura. Umukozi iyo akoze neza yishimira umusaruro akaganura. Umuhinzi nuko, umworozi nuko. Hano mahanga dufite umwihariko, wenda abenshi ntabwo bafite imirima bahingamo cyangwa se ngo borore nk'uko babyifuza, ariko ni abakozi, ni abanyeshuri biga neza. Ibyo byose rero bikubiye mu kwishimira umwero ibiba byavuye mu bikorwa by'umuntu. Nibyo tuzasangira ku wa gatandatu i Varsovie, hakaba n'ibiganiro byimbitse ku mateka y'u Rwanda, kuko umuganura ni isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira. Muri ubwo bumwe harimo gusabana, guhura, hanyuma mu biganiro hakazamo kumenya isoko aho umuntu ava iwabo. Nagira ngo rero mbararike mbabwire nti duhurire Varsovie guhera saa cyenda z'amanywa kugera ku masaha yigiye imbere, maze tuganure turi hamwe, twumve ibyo biganiro bazaba baduteguriye, tunasangire ku biganurwa bazaba batugeneye. Yari karirima wa igihe hano mu Burayi ubwo naho ku wa gatandatu i Varsovie. Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde.